Mama, izi ntabwo umeze neza. Umukobwa wawe yarakubuze. Umura mama. Ndibuka ukuntu wajya gukibutsa ku mucyayi n'umugari. Ma. Umura mama ndabikora. Kandi ndakwizeza ko uzasanga narabyibushye. Ma. Si wamvugishe. Mama, basirimu. Mama, wambabariye. Ma, ndakeka amasaha yo kujya ku kazi arageze. Kajya mu rugo nitegure njye ku kazi. Kandi ndagukunda. Ma, sibyo? Mama, sinsubize. Ahubwo n'amasaha yo kujya ku kazi yarageze. Reka njye mu rugo nitegure njya kuri sitasiyo. Umuturanyi wanjye disi. Alex numvaga ndi buvuge n'impaka. Ntugafite. Sinzi ko cyane mu gitekanye n'isukari naho. Ngira n'isukari nkeya aho gushira. Ntabwo ari nyinshi ariko. Ngiye nkora siporo ntabwo ndi nkawe. Ukaruka. Wa muhungu wawe wamubwiye ibyo duteganya kumukorera byiza. Ndabimubwira ko ndabizi neza ntabwo nibyanga. Ntabwo ari buze kugusabye imbere yanjye. Bakuze n'ibindi. Arahari muri siporo. Kandi nahoze numva vugira kuri telefone ugashobora guhita agenda. Reka tubanze tumuke. Tonde kabisa. Cyo naza kukimwe. No kuri reka tubanze tumubwira ko ndabizi byose ubwo ari muri siporo ashobora guhita agenda ntiwamenye. Mbona nivumbura ko. Dire, ese igihe wahereye ukora siporo ntabwo urabona. Sigaje nk'amasaha 2 mama. Ngaho rero duhaye akanya gatoya papa hari ikintu kizateguye ashaka kubwira kandi tubigushimisha. Genda kumbwira. Ese wamukekara ufite ibintu byinshi cyo kumenya. Njyewe nakwemereye ko ndabizi neza ko atari rubyanga ariko ntabwo ari cyo kuvuga. Urabona Idrissa ashobora kwemera kujya muri Amerika wenyine nta wundi muntu umuherekeje. Papa we ntabwo
nakubwire nta kibazo Diri ntabwo ari utuntu twinshi twongoreranaga urabizi abantu bakuru ari utuntu baba bari kugenda w'inama n'ibiki byose gusa rero burya ababyeyi abizi baba bari kureba utuntu twinshi umwana bakunda utwo yanga n'ibiki byose rero twebwe hari ikintu twabonye ukunda basket y'abanyamerika tubona tutagutesha ayo mahirwe kumbwira se ko mwaguze amatike yo kujya kureba NBA muri Amerika papa nyine nuramuka ubyemeye uzagira basket y'abanyamerika uyegereye nushaka nawe uzaneki ibintu byose twabiteguye nta kibazo ese mukaba mwari murambwirira iki bintu bijyanye na NBA ntabwo uzi ko ubikunda nuko mwunganiye gatoya Diri urabona twihutishije ibintu cyane urabizi ko ibintu by'iki gihe nyine babisaba kubyihutisha umujene nawe urabizi tike zo twarangije kuzigura visa twarangije kuyibona na tiki none n'igishimishije nuko n'ishuri uzigamo byashuri henze nabyo twarangije nifuzaga kuziga muri Amerika mwana wawe ku buryo uzagenda ukajyayo ugakurikirana amasomo yawe warangiza mu gihe kitari cy'amasomo ukamanuka ukajya kwirebera basket muri gymnase zawe urazizi ukuntu ziba zimeze ziba ziri hejuru cyane urumva ibyo bintu bitaba ari byiza kwe ese Diri ko ndi utabyishimiye ntabikubwiye ngo araza kugusebya none dore ibyo akoze Diri utubabare kuba twari tugutunguye twe twari tuzi ko kujya muri Amerika biri bugushimisha yako mama iteka murambabuza kumfatira imyanzuro ariko nimujye munyumva erega mama nge ndakuze ndi umusore mukuru maze gukura ikindi kandi cyo nagira ngo mubwire biriya murimo murambwira byari ibya kera ubwo umuntu bamuhitiragamo icyo akora rega ibyo ndabyumva ariko ndagira ngo ubwize ukuri rwose iki nicyo cyemezo cya mbere n'icya nyuma papa wawe yafashe kandi ibyo bintu byumvaga bizamushimisha mama nakwisabira ikintu kimwe nta kibazo basi bwarimo wazihanganye ugafungura amaso ukareba imbere cyane ukareba ko uriya mugabo ari imitwe ari kugira ngo anyohereze kure yawe ubundi agufata uko ashaka Dirisa uyu mugabo ni papa wawe ntabwo ugomba kumutekerereza gutyo mama kuba ari umugabo wawe ntibivuze ko ari papa urumva ubu rero yaragera kwica mu mutwe arangiza kubwira ukuntu kujya muri Amerika kuri ngiye nk'umuhungu wawe ari ibintu byiza we nawe uti nibyo koko gihewe ntaho nzajya reka nkureke uraza kubitekerezaho uzansubiza kuko ndabizi uracyafite umujinya nta kintu twavugana ibyo ngibyo uri kumbwira ntabwo nshaka ko ese byagenze bite ko numva mutongana aracyaturakaye ngo tumufatire umwanzuro byabyemeye se nibura naba nkubeshye ukuntu mbonye atazabyemera mwihore nawe ntazabura nkenera
ndamutse ntahari ariko urabizi kugendana ku mutima mama naragukumbuye maze umura mwana wawe narakubwiye ko ntazagusiga ndetse abikubwira Nakoze guharama umuturanyi wawe. babe come wambaye hafi Nakoze ko nshoboye muvana. ukamutse rya doctor mom What? Ibi ni biki? Ariko wowe wa mugore we kuki mwamuhagaritse igihe kirekire? Kuki mwamuhagaritse cyane? Ibi nigeze mbikubwira. doctor yakubwiye ngo iki doctor yakubwiye Nawe nushaka kubwira isange mugore. doctor yakubwiye ngo iki doctor Maya. Rwose buriya ni Imana ikimudutije mu gihe runaka. Kandi urebye isi na kinini ishobora kumwisubiza. Mama wawe ibyiko zose zarangiritse. Kiretse tubonye iyindi. Nta kindi dufite cyo gukora. dore ngubu ndamukuzaniye dushyize mu muryango Bini. Ko Maya bakwihanganye gusa ukakira ibirimo kuba. umwana wanjye ko mbonye yabaye iki Nacyo nuko yagiye tari yumvikanyeho na muganga. nezere ko mutamubwiye ibyo nababwiye Oya humana. Bose bakwihanganye. Mwihangane musubize umurwayi mu bitaro. Kuko nta kindi dufite cyo gukora. Gusa kimwe cyo gukora. Ngiye gutanga amatangazo mu bitaro byose. Turebe ko hari abatubonera ibyo. Tubonye byibura yasunika iminsi. Gusa ihangane. none se doctor iyo mpyiko imwe iramutse ibonetse basi hari icyo byatanga? Nta kindi arwaye. Ni impyiko gusa. Ibonetse rwose yakira. Kandi natwe ntabwo tutagira. Gusa umuntu warire kandi umwumvishe. Mukomeze mwihangane.